Nyagasani Yesu nabane namwe amagambo y'ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Umunsi umwe Yesu n'abigishwa be bari bateraniye mu Galileya, arababwira ati umwana w'umuntu agiye gushyirwa mu maboko y'abantu bakazamwica ariko akazazuka ku munsi wa gatatu. Ibyo birabashavuza cyane. Bageze i Kafarinawumu, abasoresha b'ingoro begera Petero baramubaza bati mbese umwigisha wanyu ntatanga ituro ry'Imana? Arabasubiza atararitanga. Igihe bageze imuhira Yesu aramutanguranwa aramubwira ati Simoni ubyumva ute? Abami b'isi bahabwa n'abandi imisoro cyangwa amaturo? Babihabwa n'abana babo cyangwa se na rubanda? Amushubije ati ni rubanda. Yesu arongera ati nuko rero abana ntibabitegekwa, nyamara kugira ngo tudahe urugero rubi bariya bantu, jya ku nyanja urohe urushundura, ifi ya mbere uri bufate uyasamure, urayisangamo igiceri ukijyane, maze ukibaheho ituro ryanjye nawe. Iyi ni ivanjili ntagatifu. Kugira ngo tudaha urugero rubi bariya basoresha, dore uko ugiye kubigenza. Kugira ngo tudaha urugero rubi bariya basoresha. Bavandimwe, ahangaha Nyagasani araduha ubutumwa bukomeye kuko bari bamusoresheje. Ntabwo ari ubwa mbere twumvise ko bashatse kumusoresha, aho bamwe bamubazaga bati ese birakwiye gutanga umusoro wa Kayizari? Ati munyereke icyo giceri musora ndebe icyari cyo. Ati bya Kayizari mu Kayizari n'iby'Imana mu Imana. Ubu noneho ni umusoro w'ingoro, baramushakaho iryo turo ryo mu ngoro. Mwumvise ukuntu yabajije Simoni Petero ate se abami b'isi ni bande bafataho imisoro? Ni abana babo cyangwa se ni rubanda? Abatware, abahatse? Birumvikana Petero yashubije uko bimeze. Nta muntu usoresha umwana we, nta muntu usoresha uwe ubwe, niwe waba wisoresheje. Niko kumubwira ati ni rubanda. Aturumva rero ko abana ntabwo bo bacibwa umusoro, ntabwo basabwa iryo turo. Ni umwana w'Imana, ntabwo yagumbye gutanga uwo muso. Nibwo rero abwiye Petero ati kugira ngo tudatanga urugero rubi, genda utange icyo giceri. Kugira ngo tudatanga urugero rubi. Bavandimwe, ahangaha natwe tuzirikane uko twitwara mu bibazo bimwe na bimwe, tukumva atari twe tugomba gutanga ya mpongano cyangwa cyakiru, tukumva ari twe turi mu kuri ko ahubwo abandi aribo bagomba kuza kudusorera cyangwa kudusaba imbabazi. Zirikana inshuro washyamiranye n'abandi, mutsinsura na mujya impaka, ni wowe ugomba kunsaba imbabazi, ni wowe mutoya, ni wowe ugomba gukora iki
nutangenzera zutya nange sinzagenza nya ariko yiza ratwereka ko niwe watanze ikiru niwe watanze impongano y'ibyacu byose mu guca bugufi azicwa azababazwa nta mwenda yari yarariye ahubwo nitwe twari twarawuri yarawutwishyuriye kugira ngo dukire natwe rero tuzirikane uwo muyoboro wo kugira ngo dutange amahoro mu bandi dutange umwuka mwiza mu bandi niba hari n'uwakoze ikosa gihora witeguye kuryirengera kugira ngo amahoro ahinde mu bandi mu rugo ugasanga mu rugo umugabo n'umugore barashyamiranye kuko umwe yanze gusaba undi imbabazi buri wese akumva ari uri mukuri ahagaze mu bye natansaba imbabazi nadakora kiriya nange sinzagikora tuzarebe ugasanga ibintu byarandaraye byose kandi buri wese ari uko ahagaze ku ikuzo rye ari uko ahagaze ku cyubahiro cye ari uko ahagaze ku bwirasi bwe ibintu bigapfa bigapfapfana kandi cyakiru ya mpongano washoboraga no kuyitanga ku buryo bworoshye kuko wananiwe kuvuga gusa mbabarira nubwo bwose yaba atari wowe nyirabayazana mbabarira Yesu Kristo yaratweretse urugero atanga uwo musoro nubwo bwose atari uri mu mwenda nubwo bwose atagombaga kuwutanga kugira ngo adatange urugero rubi bavandimwe rero natwe dufatire kuri urwo rugero ibyo kumva ko guhangana ari wo muti ibyo kumva ko gutsinsura ari wo muti ibyo ngibyo ntabwo bituma abantu bajya mbere mu buzima emera utangi icyo kiru emera utangi iyo mpongano kabone naho yaba atari wowe uri muri ayo makosa cyangwa iyo wagombaga kubitanga mera nka Yesu maze wumva ko ari wowe nubwo bwose atari wowe ari uwo mwenda nubwo bwose atari wowe ugomba kubibazwa iyo mpongano yitange uwo musoro utange maze urusheho gusa na Yesu nyagasani Yesu nabane namwe.